Yesu ashimwe bene data nongeye kuramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Leopolo ubasuhuza. Uyu munsi turaganira amagambo y'Imana dusanga mu gitabo cy'Abafilipi igice cya mbere kugeza igice cya kane. N'amagambo meza Paulo yagiye yandikira itorero ry'Imana ry'Filipi, kandi yatangiye abashimira anashimira Imana kubwo abafilipi bagiye bagira umwete wo kumvira Imana, ndetse abagaragariza urukundo yari afite. Uyu ni Paulo uhereye ku murongo wa gatatu, aho yabigaragaje avuga ngo shima Imana yanjye iteka uko mbibutse. Ni umurongo wa gatatu w'igice cya mbere. Shima Imana cyane iteka uko mbibutse, kandi uko mbasabiye mwese iteka ryose mbasabira nezerewe, kuko mwafatanije nanjye umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza muhereye ku munsi wa mbere mukagezana n'ubu. Icyo nzi neza rwose ntashidikanya nuko yatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. Aya ni amagambo Paulo yavuze ashimira Abafilipi, ashimira Imana, kandi ashaka kubagaragariza nawe umutima w'urukundo yari abafitiye. Bitewe n'iki? Bitewe n'uburyo bafatanije nawe umurimo w'Imana kwamamaza inkuru nziza ya Kristo, bimutera umunezero. Rero nyuma yakomeje abahugura mu buryo butandukanye, kandi ababwira ko ingeso zabo zikwiye kumera nk'uko ubutumwa bwiza bwa Kristo bwababwirije. Imana ishimwe cyane. Ijambo nyamukuru ngira ngo tuvugeho ni ijambo riri mu bice bibiri, umurongo wa kane kugeza wa gatanu. Ravuga ngo umuntu wese muri mwe arike kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Amen. Hano muri aya magambo ari muri ibi bice bigize iki gitabo cyangwa urwandiko rw'Abafilipi, harimo ijambo rikomeye cyane ryo guca bugufi rigendanye n'uburyo Yesu yemeye guca bugufi. Paulo rero yongera kwibutsa itorero ry'Imana, kwibutsa abantu b'Imana uburyo bakwiye guca bugufi, buri umwe wese agashyira imbere mugenzi we. Iyo urebye muri iyi minsi usanga hirya no hino abantu bafite ikintu cyo kwikunda, kwishyira imbere, gushaka kwigaragaza, ndetse no gushaka kwitaho ku buryo bamwe bashobora no kubiziza abandi kugira ngo abe ari bo bagaragara. Ariko ibi ngibi ntago Paulo ari byo yabwiye abantu, ahubwo yababwiye guca bugufi, kugeza ubwo aho yavuze ati umuntu wese areke kwizirikana ubwe ahubwo azirikane n'abandi. Ahandi ho yaravuze ngo ahubwo umuntu wese ashyira imbere mugenzi we. Imana ishimwe cyane. Kandi buri wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Aya ni amagambo akomeye gushyira mu bikorwa, ariko kandi ni amagambo ashoboka iyo twemeye kuyoborwa n'umwuka w'Imana no gucira bugufi Imana. Yesu yatubereye icyitegererezo cyiza, ndetse na Paulo amubonaho abwira abantu kugira ngo bamufatireho urugero, aho yabwiye abantu ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Hano bigaragara nk'amagambo asanzwe, bigaragara nk'amagambo yoroshye iyo usoma cyane cyane muri iki gice cya kabiri, ariko mu by'ukuri ni amagambo akomeye. Kuvuga ngo umuntu wese ashyira imbere mugenzi we kandi yibwire ko mugenzi we amuruta, arongera avuga ngo umuntu wese muri twe areke kwizirikana ubwe ahubwo azirikane n'abandi. Ijambo rya gatatu aravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu.
ubyumva umva ko ari amagambo asanzwe yoroshye ariko ahinduka amagambo akomeye kandi amagambo y'agaciro iyo ugiye gukora ibyayo iyo ugiye kuyashyira mu bikorwa kuva ngo kugira umutima wari muri Kristo Yesu bituma wibaza ibintu byinshi cyane umutima Yesu yari afite wari umeze uti yarateye ati yabana gate n'abantu yitwaraga gute yakoraga gute umurimo iyo yahoraga n'ibibazo yabyitwaragamo gute ibyo ngibyo bigatuma ubona igisubizo cyo kuvuga ngo Yesu umutima yari afite wari umeze gutya bitewe na situation cyangwa n'ikintu runaka yabaga agezemo Imana ishimwe cyane gusa mu ncamake icyo tuzi cyo nuko Yesu yari afite umutima wo gukunda abantu yari afite umutima wihangana yari afite umutima wo kugira neza yari afite umutima wo gukunda umurimo yari yarahamagariwe igihe yarakiri mu isi ibi ngibi rero natwe nibyo ijambo ry'Imana ritubwiriza uyu munsi wa none duhereye kuri amagambo Pawulo yandikiye Abafilipi tubwirizwa kugira umutima wari muri Kristo Yesu umutima warangwaga n'ibyishimo warangwaga n'umunezero mu bice bine asoza avuga ngo mujye mwishima mwishimira mu mwami wacu Yesu Kristo yewe nongeye kubivuga nti mwishime ineza yanyu imenywe n'abantu bose kandi umwami wacu ari bugufi aya ni amagambo nayo yavuze agendanye no kwishimira mu Mana ntabwo wakwishimira muri Yesu Kristo utamuri mutaramwakiriye rero Imana ibahereza umugisha ndabifuriza kwakira umwami Yesu aza ture muri mwebwe aza ture muri buri wese abataramwakira kandi abamwakiye mu mugumeho mu mubeho akaramata ukomeze kwishimira muri we kandi dusaba Imana iduhe kugira no kurangwa n'umutima wari muri Kristo Yesu Imana ibahereza umugisha kandi bakomeze muri byose ibyo mbifuriza mu izina rya Yesu.